Yes, reka tubasuhuze cyane mwe mwese mudukurikira muri ahantu hatandukanye, abari mu ntara zigize igihugu cy'u Rwanda, abari muri diaspora. Reka tubabwire tuti turabakunda, mukomeze mukore subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo ibiganiro tuba twabateguriye bigere ku bantu benshi. Tumaze iminsi rero twibanda mu biganiro by'ubuzima kugira ngo bibafashe kugira ubuzima buzira umuze, kandi murabizi ko hamagara aseseka ariko ntayorwe, bityo udafite ubuzima bwiza ntacyo waba ufite kizima kuri iyi si. Uyu munsi rero twabateguriye ubwoko bwa siporo mushobora gukora kugira ngo mugabanye ibyago byo kwandura hypertension, ndetse namwe muyirwaye mugire ubuzima bwiza. Gukora siporo urwaye hypertension bishobora kugufasha kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso, nubwo bishobora kumera nk'igitangaje kuri bamwe, gusa imyitozo ngororamubiri iha umubiri imbaraga kandi uburyo bwiza bwo kugabanya stress no kumva umerewe neza mu mubiri buzanwa no gukora siporo. Gusa niba udasanzwe ukora siporo ukaba urwaye hypertension, ni byiza kubanza kugisha inama muganga wawe ubwoko bwa siporo ndetse n'urugero rwa siporo ugomba gukora. Ushobora gukora siporo ushaka wumva ikunyuze, igihe cyose ukora muvoma ndetse n'umutima wawe ukongera inshuro utera cyangwa ugahumeka cyane, bizafasha umuvuduko w'amaraso kuba wajya ku rugero rukwiriye. Zimwe muri siporo twavuga nko kugenda n'amaguru ahantu harehare kandi wihuta, kwiruka gahoro gahoro, koga, gukina indi mikino itandukanye, kunyonga igare, gusimbuka umugozi, ndetse ushobora no kujya muri jimu. Ni izihe siporo nziza kuri wowe urwaye hypertension? Habaho ubwoko butatu bw'imyitozo ngororamubiri. Ubwoko bwa mbere ni imyitozo ikoresha umutima igasaba umwuka uhagije. Ubu bwoko bwa siporo bufasha cyane mu kugabanya umuvuduko w'amaraso no gutuma umutima ukomera. Zimwe muri siporo ziba muri iki cyiciro ni ukugenda, kwiruka gahoro gahoro, kunyonga igare, koga, gusimbuka umugozi ndetse na siporo zikorerwa muri jimu. Icya kabiri ni imyitozo yo kwigorora. Izi zifasha umubiri kugororoka, zikagufasha kugenda neza no kuba wakwirinda kwangirika mu ngingo. Ubwoko bwa gatatu ni imyitozo isaba ingufu. Ubu bwoko bw'imyitozo bwubaka imikaya ikomeye, bikagufasha gutwika karori. Ni nziza kandi ku magufa n'amahiniro yawe. Ngomba kuzikora kangahe? Mu gihe urwaye hypertension ugomba gukora siporo mu rugero nko kugenda n'amaguru byibuze iminota 30 ku munsi, ukabikora iminsi 5 mu cyumweru. Niba utabonye umwanya ukaba wakora siporo nko kwiruka iminota 20 inshuro 3 cyangwa 4 mu cyumweru. Niba udasanzwe ukora siporo ushobora kugenda utangira gahoro gahoro kugeza igihe uzamenyera kandi ntibigoye. Mbere yo gutangira imyitozo iyo ari yo yose ugomba kubanza kwishyushya hagati y'iminota 5 n'10, bikurinda kuba wagira imvune. Uhita ukurikizaho gukora siporo, ukibanda ku ngufu ukoresha. Uko zaba zimeze kose, ntugomba kurenza urugero, ntugomba kwahagira cyane, byibuze ku buryo ushobora kuba wavugisha umuntu uri gukora siporo. Mu gihe ugenda gahoro gahoro, ntugomba guhita uhagarara ikibazo cy'umuvuduko ukabije w'amaraso. Dore ibyo ugomba kwitondera. Imyitozo ngororamubiri, usibye kuba igomba kuba igushimishije, niyo mpamvu twavuze ko ugomba kwibanda ku yo ukunda, ni ingenzi cyane mu kugena urugero rw'umuvuduko w'amaraso. Ugomba kubaza muganga wawe niba hari urugero utagomba kurenza. Ni ibisanzwe kuba wahumeka cyane, ukabira ibyuya byinshi cyangwa umutima ugatera cyane. Ariko mu gihe uzumva uri guhumeka bikugoye cyangwa udafite umwuka uhagije, cyangwa se ukumva umutima wawe utera cyane bidasanzwe, hagarara ugende gahoro cyangwa uhagarike kuzikora. Ugomba guhagarika imyitozo igihe utangiye kumva ububabare mu gituza, kumva nta mbaraga ufite, kuzungera, kugira isereri cyangwa ububabare cyangwa ikindi kidasanzwe mu ijosi, amaboko, intugu cyangwa amajigo. Ugomba guhita ugana kwa muganga cyangwa ukaba watabaza ubutabazi bw'ibanze mu gihe ibyo bimenyetso ubona bitagiye mu gihe gito cyangwa bigenda bigaruka. Reka tugushimire cyane wowe wadukurikiye 5 kuri 5. Niba iyi nkuru uyikunze, isangize bagenzi bawe, kandi wibuke gukora subscribe ndetse na like. Ibyo byose bidufasha kugira ngo tugire akanyabugabo, dukomeze kubategurira ibiganiro biryoshye. Mwari kumwe na Prote Mbarushimana. Rero mukomeze mugire ubuzima bwiza ndetse muhahe muronke. Ciao ciao.